Oh, un mese molto avanti, un mese fresco. Io api. Vabbianze, capisco che vabbianze, ugo. Nimmo avanti kuvuga qui, sgo io asso, ma ihangana, mo gira motte. Non chiedemo fuori, mi cucinamo in Venezia. Ah, quindi mi messo in esa, capisco. Da guai. Ugo, se ne c'è il condotto. C'è il condotto, hanno monda. Ricordo, ho con una bassa esegna, c'è il campicore. Mwuka mwuchi mfitereka njirajeze mbahereze informasyo kono zimeze ndetse nuko tuza gukora ibintu ndihangana nyine nta kundi nukwiyemeza nyine umuntu akabikora nta kibazo gihari ariko wenda ndaza gukira vuba Imana irashoboza kandi Imana irabikora mwebwe mumeze mute abantu bari mu Rwanda abantu bari i Burundi vipi munisaba cyane reka se mbabwire ukuntu tubikora reka nkore akavideo kagufi kuko murabona ko nta mwuka mfite umwuka muke cyane ukuntu tubikora rero murabizi ko ejo aribwo tuzakora application ya Green Card rwo bizatangira bizatangira ku itariki enye bisozwe ku itariki zirindwi abantu batarajya kwifotoza nababwira ko igihe kiracyari cyo kwifotoza muragenda mwifotoza nta kibazo kuri uriya muhungu uriya mufotografi nabarangiye ubishaka arongera anyandikire kuri Instagram yanjye umuhereze nimero ajye kumureba nta kibazo igihe kiracyari kuko application izatangira ejo ku itariki enye isozwe ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa cumi na kumwe ushobora kubarira cyane iminsi umuntu atarifotoza namubwira akajya kwifotoza kuko nabwo niyo utinze hari igihe usanga amanetiwaka ari kugenda nabi cyangwa se ugasanga abantu babyiganiye kuri website ugasanga ntubonye ibintu byawe ntibyihuse biba byiza rero iyo ubikoze kare so uburyo bigiye kugenda ni gutya rero wowe wifotoje ubitse ifoto yawe wari utegereje uyu munsi icyo ugiye gukora ni iki uraza kuri Instagram yanjye nk'uko n'ubundi usanzwe unyandikira unyandikira umbwira ati amafoto ndayafite hanyuma ndakohereza requirement kugira ngo nyine requirement zikenewe kugira ngo nkukinire nubona uzujuje niwumva ubyemeye ndahita nguha nimero yanjye ya WhatsApp niho tuza gukorera ibintu byose uwo ari we wese ufite ifoto nta kibazo nindahita ngusubiza nkuko ndaba ndi gusubiza abandi niwemera ko ufite ifoto ndahita nkohereza message kuri Instagram nyine hanyuma nkwereke requirement zisabwa kugira ngo mbashe gukinira cyangwa se kugira ngo nawe uzabashe kuba selected nubona izo requirement zose uzemeye uzifite ndahita nkohereza nimero yanjye ya WhatsApp none dutangire dukore conversation kuri WhatsApp kugira ngo ukinire noneho neza nshobora gukinira umuryango nshobora gukinira umuntu uri single uwo nzajya mbona uwo nzajya nsubiza kuri WhatsApp kuri Instagram nkaguha nimero zanjye za WhatsApp uzajya uhita unyandikira kuri WhatsApp kugira ngo dukomezanye ntabwo ukuri bunyohereze ntabwo ukuri bwemere ko wemeye requirement ntabwo aribwo ndi buhita nkohereza nimero za WhatsApp kuko ushobora gusanga byohereje nyuma y'abandi ukaza kuza mu nyuma ariko icyo nakubwira ugume kuri Instagram uyigumeho kugira ngo ntaza kuza nkakubura naguhaye nimero zanjye ariko ibyo byose ndaziguha ari uko wamaze kwemera ko requirement zose uzujuje uza kuzikora uza kuzinyoherereza so thank you so much mani barinda nuko bigiye kugenda urajya ugiye kuza kuri Instagram yanjye unyandikira ati ifoto ndayifite ndahita nkohereza message yerekana requirement kugira ngo ukinire mwibuke icyo turi gukora ahangaha turimo turashaka kugira ngo ino location ndimo byibuze igire ikintu yakora wenda nubwo nta gihe ari gikomeye ariko byibuze turebe ko
haricyo byatanga. So rero mubikore mumbwire ko ifoto muyifite ndatamuhereza requirement nubyemera mpite nkohereza nimero yanjye ya WhatsApp dukomeze dukore conversation hariya kuri WhatsApp. Then ejo hagere ntangire mbakinire nta kibazo gihari. So ndumva ari byo nuko nanabiteguye ndakohereza message iriho requirement zose hanyuma nuvuga ati ndabyemeye mpite nkohereza nimero yanjye ya WhatsApp dukomezanye ibiganiro kuri WhatsApp. Nsigiko nta n'ibiganiro ikiraba gisigaye ni ugukinira nkaguha confirmation code yawe. Thank you so much. Imana ibarinde kandi mukomeze munsengere. Ejo sinzi ukuntu navuze ngo nkeneye amata, nabonye abantu b'umutima rwose bagiye banyohereza ayo mata kubishaka nabyo. Ndabona nk'ubu ngubu umuntu aba yicaye angana ubwitange bukomeye cyane. Ubishaka nawe arabimbwira ayo mata ndayanywa da hari. Thank you so much, Imana ibarinde, igira ibihe byiza.